ibihe byiza kuri wese mu gukurikira Kigali News. Ndagusuje kandi ngo waye ikaze muri amakuru. Mbonye ko ari umwanya wo kwibutsa ko iyi ari Kigali News ikomeje gukurikira ishakiro rukumbi ry'amakuru yizewe kandi agezweho hano mu Rwanda. Mu mujyi wa Kigali hongeye kubera impanuka iteye ubwoba. Impanuka yatumye henshi mu banyamujyi bahamuka bakenda guhitura hasi, abandi bakagira ubwoba bakirukanka gakwira imishwaro. Mbese iyi mpanuka yumvikanye mu mujyi wa Kigali yababereye ahagana hehe? Mbese yaba yatewe n'iki? Mbese n'iki abatuye umujyi wa Kigali, ubuyobozi bw'umujyi wa Kigali, inzego za polisi cyane cyane izishinzwe umutekano mu muhanda baba batangaje nyuma y'uko impanuka iteye ubwoba yumvikanye mu mujyi wa Kigali? Ibi ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye bigiye kumenya uko twaguteguriye uyu munsi. Icyo tugusaba nuko utera inkunga yawe uyu munsi ukabara munsi hano makuru wahanditse ijambo subscribe cyangwa se abone ukaganda hazana akazugero kakanda umaze ukabemeje ko uzahorana natwe by'iteka ryose. Reka twitse gato ubundi tuze tukuvira imuzi n'imuzingo iby'aya makuru yateye benshi kugira ihahamuka. Nongeye kubaha ikaze kuri mwese mudemo twa ko mudukurikiye. Ndakwibutsa ko iyi ari Kigali News ikomeje gukurikira ishakiro rukumbi ry'amakuru yizewe kandi agezweho hano mu Rwanda. Mu karere ka Gasabo mu murenge wa Bumbogo hongeye kumvikana impanuka ikomeye cyane. Impanuka yatumye benshi bigwamo, abandi bakomeraga ku buryo bukomeye cyane. Abandi babonye iby'impanuka bakaza kugira ubwoba bakirukanka bagakwira imishwaro nyuma y'uko impanuka yumvikanye aha mu mujyi wa Kigali yari iteye ubwoba. Yaje guterwa n'imodoka ya Hiace, ubusanzwe isanzwe ari imodoka kuri ubu ngubu igezweho kuko ikoreshwa n'umuriro w'amashanyarazi. Ibintu byatumye benshi mu babonye iyi mpanuka batunze agatoki iyi modoka, bavuga yuko ahangaha ashobora kuba atari amakosa y'umushoferi, ahubwo bishoboka yuko ari izi modoka zitizewe zaza mu mihanda ya Kigali cyangwa se mu gihugu cy'u Rwanda. Dore ko ngo izi modoka zikoresha umuriro w'amashanyarazi zikomeje kugenda zikora impanuka hirya no hino hano mu mujyi wa Kigali, kandi zigakora impanuka zigiye zitumanye kandi zitaturutse ku bashoferi. Iyi mpanuka kandi yabereye hano mu karere ka Gasabo, akaba imodoka Hiace yamanukaga mu gice cyayo maze biza kurangira ibuze feri. Gusa mu gihe yaje mu gice cyayo nta yindi modoka yari iri hafi aho ngaho, ahubwo iyo modoka mu kubura feri yahise itana ijya mu wundi mukono w'indi binyabiziga bihurirana n'uko muri uwo mukono hari harimo harazamuka umunyonzi, birangira imukubise iramumanura imukomezanya epfo mu gishanga aho yageze igahagarara kugeza imuhitanye. Gusa ubwo iyo modoka yagongaga uwo munyonzi ikaba yamukomezanyije hamwe n'iryo gare rye, ikamumanura uko yari yaheze mu mapine rwagati ikamumanura mu gishanga. Abari hafi aho ngaho bavuza induru ndetse abandi baza gutabara, ariko biza kurangira bibaye by'ubusa. Gusa nanone shoferi n'abandi bantu bane yari atwaye nabo kugira ngo bave mu modoka bikaba byabaye ingorabahizi, kuko uyu mushoferi hamwe n'abantu yari kwaye kugira ngo bakurwe mu modoka byagumbye gutuma bamena ibirahuri by'imodoka, kuko yari yaguye ahantu habi cyane ku buryo bitashobora ko bakingura inzugi maze babe bakuramo aba bantu. Iyi mpanuka kandi benshi mu babonye irimo kuba hano mu karere ka Gasabo bakaba batangaje yuko ahangaha atari amakosa y'umushoferi, kuko yagerageje kuba yarwana nayo ariko ikamwangira. Gusa nanone benshi mu bari bari ahangaha kimwe n'umunyonzi waje kuba yagana n'itangazamakuru rya Kigali News bakaba batangaje yuko niyo haba undi muntu uhagaze ku ruhande imodoka ashobora kuba yamuhitana, kuko yagendaga yihuta cyane kandi ikaba yaratwaraga abantu benshi icyarimwe, kuko yari yabuze kontrole cyangwa se icyerekezo, kuko iyi modoka wasangaga n'ubundi irimo kugenda isa nk'idandabana cyangwa se yabuze equilibre. Ibintu benshi byatumye avuga yuko ahangaha ashobora kuba ari amakosa y'imodoka, kuko benshi batatinye kujya batunga agatoki izi modoka ubusanzwe zikoreshwa n'umuriro w'amashanyarazi.
Uyu munyonzi kandi wari uri hano ku ruhande wabonye iyi mpanuka iba, yavuze yuko nawe igare rye ryabigendeyemo, bityo akanashima Imana avuga yuko ubuzima bwe bwarokokeye, kuko nawe yashobora kuba ubuzima bwe bwahitanwa cyangwa se bwagendera muri iyi mpanuka. Atangaza yuko yari aparitse ku ruhande ategereje umugenzi, gusa aza kubona imodoka hasi irimo kugenda ica ibintu, arataraka yigira hirya, gusa aza gusiga igare akiza ubuzima bwe, gusa igare rye rikaba ryahangirikiye ku buryo bukomeye cyane. Abandi baturage baganira n'itangazamakuru kandi nk'uwitwa Mukamana akaba yaje gutangaza yuko yabonye iyi mpanuka iri kuba, maze ubwo iyi modoka yamanukaga akaza kuvuza induru, abaje kubyumva bigirayo ni ukuvuga bava mu nzira bakaba barokotse iyi mpanuka. Ibintu uyu Mukamana avuga yuko iyi modoka yari irimo ikora ibisa n'amorerwa cyangwa se iyi modoka yari irimo imanuka cyane kubera kubura feri. Mu gihe kandi twakoraga aya makuru, twari twagerageje kuvugisha ubuyobozi bw'umurenge iyi mpanuka yaje kuberamo, gusa tugerageza kuvugisha umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Bumbogo, gusa ntitwamufatisha, gusa amwe mu bakozi bakora kuri uyu murenge bakaba bavuze ko bumvise iby'iyi mpanuka, kandi ngo bikaba byatewe n'uko iyo modoka hiyasi yaje kuba yabura feri, bikaza guteza igihombo cyangwa se impanuka ikomeye yongeye kumvikana mu mujyi wa Kigali. Gusa nabo ntibahwemye kuvuga yuko izi modoka zikoresha umuriro w'amashanyarazi kugira ngo zitware abantu cyangwa se zihaguruke bakizikemanga, kuko bavuze ko izi modoka babona zitizewe kandi batazi ibyazo uko bamenyereye kuri ubu ngubu imodoka zijyamo esanse. Ibi kandi abakozi bo kuri uwo murenge bakaba babihuriyeho n'abaturage, aho bavuze ko kuri ubu izi modoka zikomeje kugenda ziteza ibyago, bityo bagasaba guverinoma y'u Rwanda ko yabikurikirana bakareba neza niba zaba zujuje ubushobozi cyangwa se ubuziranenge bwo kuba batwara abantu, dore yuko ubuzima bwa benshi bukomeje kuba bwahagobokera. Mu gihe kandi twakoraga aya makuru kugeza arangiye, tukaba twari twamenya umubare w'abantu baje guhitanwa n'impanuka cyangwa se abayikomerekeyemo, kuko twagerageje kuba twamenya uwo mubare, gusa inzego zibishinzwe zitubwira yuko bari buze kuba batumenyesha iby'impanuka. Kugeza igihe twakoraga aya makuru twari twari tutamenya imibare ya nyayo y'abaje guhitanwa cyangwa se kugiraho ingaruka zikomeye cyane n'impanuka yaje kumvikana hano mu mujyi wa Kigali. Gahunda kandi y'imodoka zikoreshwa n'amashanyarazi akaba ari gahunda ya guverinoma y'u Rwanda yazanye kugira ngo hirindwe ibintu byose byanduza ikirere biturutse kuri esanse cyangwa se ibindi bintu by'ibyuka bituruka mu modoka, akaba ari gahunda yo gutuma akayunguruzo k'izuba katangirika, bityo ngo izuba ribe ryaba ryinshi rigire ingaruka ku banyarwanda cyangwa se abaturarwanda cyangwa se abandi bantu batuye ku isi, kuko iyi ari gahunda yazanywe na leta kugira ngo mu gihugu cy'u Rwanda hongere kumvikana umwuka mwiza, abanyarwanda bahumeka, bityo babeho ubuzima bwiza. Gusa kuva izi modoka zatangira kugeza n'ubu ngubu, benshi bakaba batangaza yuko zikomeje kuba zateza ibyago hirya no hino. Ni kenshi cyane inzego z'ibanze nanone zumvikanishishikariza abaturage cyangwa se abaturarwanda kujya birinda ikintu icyo ari cyo cyose cyatuma benshi bahura n'ibibazo kubera kutubahiriza amategeko y'umuhanda, gusa rimwe na rimwe ugasanga hari abatabyumva cyangwa se batabiha agaciro, aho usanga biteza ibyago. Ni nangaka dusoreje aya makuru, tukaba tubashimiye ko mwadukurikiye, turabashimiye mukomeze kugira ibihe byiza kandi muri byose Imana ibarinde. Ndakwibutsa ko iyi ari Kigali News ikomeje gukurikira ishakira rukumbi ry'amakuru yizewe kandi agezweho hano mu Rwanda.